nabanje kuva kujya mu ijuru mvayo manuka kuzimu mva kuzimu nanone ngaruka njya hehe njya mu ijuru hanyuma cyari cy'imiseri kujyanye mu ijuru yari iyihe imiseri kujyanye kuzimu yari iyi namenanye n'Imana mu buryo bumwe kandi bwari ntakeka yakobwa akabayeho ubundi gihewe naryamaga niseguye inkota indi nkayiraza be hano bunaraga inkota eshatu niteguye ko umuntu wese uzakungira nabi ari pa ubwo nangeze namaze kujya 2011 2011 rero nari mfite abahungu bishuti zanjye abakobwa twari tumaze kumenyerana bamwe baza gupfa ndazi Imana ntariko abantu bose natangiranye nabo harimo bagenda bapfa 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 ndi mu buvumo amazi amanuka muri metero hafi 27 ijwi rirambwira ngo ngiye kukwereka nimba ufite iki amatsiko yo kumenya abantu bose aho bajya ngewe nzahakwijyanira ubwo nahise mbona haje umuntu w'umugabo muremure w'inzobe ampereza ikiganza cye bona abantu bamwe bari kunama bunamuka abandi bunama bunamuka ndabazana ariko bari abantu bavuze iki arambwira ati bariya bashinjwe ati nubona bunama bunamuka baba barimwo mwiri yisi isi mwabagamo abantu baba barimwo basenga basaba imbaraga n'umwuka wera baba ari benshi umwe mwumva musenga ati mana dupfashe uduha umwuka wera burya hari abamareka bashinjwe kunama bunamuka babahereza iki babahereza umwuka wera nandaho ngira mu yindi paritoma nakita nka paritoma naho nsanga abandi bantu bifashe batya aho nasanze bifashe batya naje ntese bari abantu bamaze iki numva ndikanze sikwano naje ari hanyaho bajya kunyereka icyumba cyicara kirimo abantu umuntu wapfuye afite urabona nk'umuntu nk'uruhinja rupfuye burya rwo roho yarwo ihita izamuka n'umuntu upfuye akijijwe bya nyabyo apana baba ndi bishushanya nawe roho yihita ijya hehe ihita izamuka kuko nabonye nka pasiteri agiye kubona mbona afashe akantu kameze nka telekomande y'imodoka arakanda gutya icyo nitaga nk'urukuta gihinduka nka esanseri nagiye kubona mbona twisanze hehe nisanga ikuzimu nitegereje narumiwe pasitori namusanzeyo mbonamwe na wa mukobwa wari umuhanuzi mbonamwe n'umugabo twitaga ngo ni Gakire yarapfuye baramutaka ngo yagiriye neza abantu naho kumbe ngo yari afite byinshi nawe yariganyije namusanze ikuzimu nasanzeyo abantu nari nzi b'abarokore benshi tubanje kubasohoza kandi tubaha ikaze kuri kamera za Big Town TV njya muri kumva n'isindi kugabo Janvier ndagira ngo mbere ya byose mbanze nshimire Felicien undi imbere ko twaherukanaga kera iminsi yari ishize ari myinshi ariko ngira ngo mbwire abantu badukurikiye bose aho bari ku isi yose mbabwira ngo bakore subscribe n'abatarakora subscribe nabo ubwabo abo nibo nshishikariza cyane ariko abakoze subscribe bo ndagira mbabwire ngo bakomeze kudukurikirana mu biganiro byacu bya buri munsi uyu mwanya rero ni umwanya twagiriwe umugisha wo kubana bivuga butumwa Sivya Felicien bivuga butumwa ndagira ngo atangire abasuhuza nk'uko nkunda kubivuga mu mazina yanjye bwite njya nkunda kuvuga ngo nkiza ngo ukize mu kirimi cy'icyongereza bavuga bajya bavuga ngo rich me rero reka mbwire Felicien ntikaze Felicien murakoze mbere ya byose uri umugabo uri umusore ndacyari umuseribateri acyari umuseribateri uracyategereje ndacyategereje twaherukanaga mu myaka ishize ubu twongeye hagati ya 2020 ngo 2019 gutyo ubu twongeye kubana mbona ngo uri umunyeshuri yes kwiga kudoda hano niho ubuzima bwanyerekeje yego mperuka nkubona ku bitangazamakuru byinshi bigiye bitandukanye rero twatangira udusengera nk'umuntu umukozi w'Imana bavuga kuri umukozi w'Imana mbere y'ibintu byose reka dusenge Imana uri data twese uri mu ijuru uri Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera uri Alfa na Omega uri tangira ukaba n'iherezo uyu munsi muri iki gicamunsi twongeye kugushimira ko waturinze Imana nyiringabo igitare cy'amahanga rero tugiye gukora ikiganiro tugirire neza kandi ducire inzira muri byose iki kiganiro kigende neza kandi ubwiza bwawe bukomeze bwigaragaze kuko uri Imana yo kwigaragaza iminsi yari ibaye myinshi nagira imbere y'itangazamakuru ariko uyu munsi wongeye gushima ko nongera kugaragara imbere y'itangazamakuru nshimiye n'abantumiye bakaza kundeba bakava mu rugo bakaza kundeba hano ku ishuri ndi kwiga mana ni ukuri ubaho umugisha utagabanyije n'abari bukurikira iki kiganiro ari abarundi ndetse n'abantu duhuje ururimi rw'ikinyarwanda bari butwumve mana ni ukuri nabo ubaho umugisha
kandi buri umuntu wese databuja mwiza ari bwumva iki kiganiro ndakwinginze ngo ubwiza bwa bukomeze bumurikire singutoteje amagambo nkubwo hata ndakwaga cyamva keshe nk'Imana mbisabye neze izina ryawe gera kugasikitse umwe wacu amen murakoze cyane Felicite twarumvishije cyangwa se twigize kumva utubwira ese koko mbere ibintu byose wowe ubwawe wabonaye n'urupfu urwana urupfu uterora n'urupfu bansubiza icyo kibazo buri twinjire mu bindi bintu byose yes yabayeho wari wapfuye se aho ngaho bo iyo umuntu rero yahuye numva ngo umuntu yahuye n'Imana cyangwa n'urupfu bahura mu buryo bubiri hari uguhura n'urupfu rwaye cyangwa se ugahura n'Imana urwaye nanone hari no guhura n'Imana wapfuye cyangwa ugahura n'Imana nanone n'urupfu nabwo wageze gute wapfuye muri ibyo byose icyo mwahuye nacyo ni iki byose nahuye nabyo kandi mpurira nabyo rimwe mu gihe kimwe ntarenzi ko bizaba agira inkuru rero utangira tuviri muzimwe muzingo yuko byagenze kuko abakunzi ba Big Town TV bakeneye kumenya ayo makuru y'ibyakubayeho mu buzima butoroshye rero ibi twabiga ibi ngibi by'ukuntu naje kujya ikuzimu cyangwa se nkava ikuzimu nkava mu ijuru nkajya ikuzimu nkahura n'urupfu ni inkuru ndende bivuze ngo wavuye mu ijuru gikuzimu yes cyangwa se wavuye ikuzimu ujya mu ijuru nabanje kuva kujya mu ijuru mvayo manuka ikuzimu mva kuzimu nanone ngaruka njya hehe njya mu ijuru hanyuma cyari imiseri kujyanye mu ijuru yari iyihe imiseri kujyanye ikuzimu yari iyihe nibyo tugira ngo tubwire bo rero ukuntu byari bimeze icyo gihe ngewe nakijijwe ndi mukuru nkizwa ndi umuntu utari wo kumenyekana bo hanyuma mpamagarwa mu gakiza nabonaga ndi mu byiza bitandukanye n'ibyo nari ndi mugewe ubundi kera ge sinemeraga ibintu by'Imana icyo nicyo tushyira ngo tubwire sinemeraga ibintu by'Imana mu buzima busanzwe tubwire kera hawe na n'uyu munsi hawe yes kera hawe byari bimeze gute kera hanjye nari umupagani hari umupagani ntatinya kukubwira ko niyo wampemukiraga nari mfite umukecuru muri Tanzania nahamagaraga akaba yanagukura mu mubiri bivuze ngo kuva kera wewe wakoranaga n'izindi mbaraga n'ubundi yes nakoranaga n'izindi mbaraga z'umwijima ariko bukeye ngenjya gukizwa byaturutse ku mudamu umwe nahoze ndi umunyonzi ntabwo nshaka ko tugera ku kintu cyo gukizwa utarambwira ku kintu cyo hambere kera nibyo ndi kukubwira rero ngewe nahoze ndi umunyonzi ariko nubwo nari umunyonzi bitewe n'uko nta familiye ngira naribanaga icyo gihe ariko no mu baturanyi duturanye nabo ubwabo bantinya ubwabo none se ubundi Felicite nibyo koko nta familiya ugira nk'uko bivuze none kubaho nta familiye bivuze ngo nta muryango uvukaho nta muryango wavutsemo nimba waravutse mu muryango mwavutse muri abana bangahe kugira ngo tugire kuko ibyo bintu bigende bitondetse neza kugira ngo yumva aho wavuye Felicite aho yavuye ahageze Felicite tubwire mbo ngewe nta muryango nzi ikindi uretse we nakita ni ari mama wacu cyangwa se umukecuru watureze nuvuga ngo ntuzi papa wawe ntuzi na mama wawe naho bavuka bose simpazi ntahuzi wapi gusa mama amakuru mfite mama yarantwise igihe cyo kumbyara tuvuka turi abana babiri b'impanga nyuma mu kuba twaravutse turi abana babiri b'impanga tuza atubyarira mu ishyamba tujugunya mwarigendera ubwo tuza gutoragurwa n'umuntu w'umukecuru wari uje gutasha yumva imbwa ziri kumoka iryo shyamba ntabwo wagerageje kumenya iryo ari ryo ahantu ibiti munyegera imunyegera ni mu karere ka Majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Gisagara bivuze ngo inkomoko yawe ishobora kuba ari iyo mu Majyepfo yes yego hanyuma aratujyana muri Ruferi ni Butare hariya ahantu bita kwitaba Filitofili yari umubikira waho mbo nawe yaratureze aranzi mperutse no kuvugana nawe twaramenyanya ari Rusizi nani muri Nyaruguru nubwo ntarajya kumureba ariko naje kumumenya yaratureze nawe yaje kubona ikiganiro nakoranye n'itangazamakuru rya mbere aramenya mbo hanyuma rero umuntu wakoreze ni wakumenye Filitofili yes
Filitofili yaratu yaramenye kuko yabonye itangazamakuru ntanzu bahamya gukuntu nabaga muri Ruferina. Filitofili yari umuntu ki? Yari umubikira. Yari umubikira. Na n'uyu munsi aracyari umubikira. Yari umubikira mu kigo cyari Gisagara? Ihuye. Ihuye. Ubundi Gisagara na Huye biraturanye. Biraturanye. Yes. Rero muri icyo kigo nicyo twabagamwo. Hamwe n'impanga yawe. N'impanga yanjye. Impanga yawe yabikiriho tukiraho. Yarapfuye. Okay. Bamwishye 94. Ubwo rero yewe nza kurokoka ariko muri uko kurokoka naje guhunga Burundi njya kuba i Burundi bibazo nahuriye na by'i Burundi byo tuzabivuga mu kiganiro gikurikiyeho bw'amahirwe renza kugaruka mu gihugu bo ngarutse mu gihugu bivuze ngo nimba yibuka neza mu gihe mu 1994 muri Mata Jenoside yakorewe Abatutsi iba warufite imyaka ingahe nari mfite nk'imyaka hagati ya imyaka 14 na 15 icyo gihe yes none ufite imyaka ingahe eh urabona ko nkuze urabona ko nkuze mbo nubwo nubwo wenda amafishi bagiye batwa baduha atagiye ahuye n'imyaka yanjye cyangwa se araho bagize mike araho bagize myinshi ariko ubu uyu munsi ngize imyaka 39 yes biro birumvikana nubwo nubwo ntari kumva neza 39 29 ahubwo ushobora kuba warufite nk'imyaka 10 hagati ya 14 gutya hafa ahubwo na ubwawe ntabyo uyu ntabwo mbyibuka neza ariko uyu munsi ngize 39 ngenda bize okay afite imyaka 10 bo rero guhungura umwana muri icyo gihe nta muntu muhunganye nabwo kibari ubundi bari ubundi buzima haraho twagiraga muri za bariyeri abo tujyanye bakabica ukabona urakomeje uragiye ari ubundi buzima burebure ibyo tutakurirwa tunatindaho cyangwa se ngo tukomeze kubiryamamo cyane icyangombwa nuko Imana yandinze aho ngaho nkava i Burundi nkarinda ubwo ngaruka mu gihugu cyambyaye uyu munsi nkaba ndi kugikorera bivuze ngo i Burundi niho warokokeye na yes narokokeye i Burundi ariko i Burundi nahageze niba uko mbyibuka neza nahageze nko mu kwezi kwa gatanu amatariki niyo yibuka ariko hari mu kwezi kwa gatanu kuko namaze iminsi igera nko mu 10 nihishe mu rufunzo kwambuka ari ikibazo yego bo hanyuma rero urufunzo rw'akanyaru aho bita za gakoma abantu bari budukurikirana nibigakoma barahazi gakoma mamba ariyo mamba uyu munsi icyo gihe byari komine yari komine gakoma uyu munsi va mu murenge wa mamba yego ari mu murenge wa mamba niho ugenda ukagera ku Burundi bo aho ngaho rero nge na nagiriye amahirwe nyine mu Burundi ndi maze gukura ndi mukuru ndazangira mu gihugu hanyuma njya gukora humva nari mukuru nagiye gukora akazi k'ubuye dano ku rusengero rw'abadivantista ari bita ku nkambi musha mbo ndahakora makora amezi abiri atatu icyo gihe uvi Burundi nta muryango wari ufite nko kwabanje kwitubwira nta nuwo waruzi ntawe narinzi wabaga hehe icyo gihe mu kugaruka nge nafashe umwanzuro naraje leta idushyira mu mashuri idushyize mu ishuri ariko narezwe n'umumama umwe bita Wizeye niwe wandeze niga ariko we yandeze ku ishuri ya gatatu kuko twabanje kubana bwa mbere narize ngezemo hagati ampagarika kwiga nkajya njya koragira ingurubeze none ko kiriya gihe leta yafashaga abana bacitse ku icumu barokotse bikabashubiza mu mashuri ku kiba utagiye utavuze ikibazo cyawe ngo bagusubiza mu ishuri banagushakire naho ku ibyo waba warabivuze mbo ari ibintu rero bijya bibaho kabura kivurira cyangwa se kabura wakuvuganira ariko icyo gihe tuza umuntu wari kumvuganira bari abantu babiri iyo nza kwasanga umubikira iyo nza kusanga mu gihugu Filitofili nkahamusanga kuko nasubiye mu kigo twabagamo sanga cyabaye umusaka ibintu byose barabisabiye nta bintu bikirimwo iyo nza kwahamusanga nari kugira uruvugiro hanyuma
abandi bayobozi b'imidugudu nabo urumva bambanaga muri referenda nta muntu wari kuvuga ngo uyu ni uwahangaha uyu ni uwahangaha donc umuntu urererwa muri referenda abatafite intuza inkomoko ye niyo mpamvu rero igihe ntiri nta muntu nigeze mbwira ikibazo cyanjye kuko n'undi nabonaga ntagira naratawe ntagira ishinge na rugero ntashaka no kubitindaho cyane gusa ubuzima nari ndimwe bwa mayibobo bwari bumpagije nubwo nyuma naje kwiga yego bikanga ariko ubuzima bwa mayibobo nari ndimwe bwari bugeze gute nabonaga bumpagije yego wakomeza utubwira noneho nagira ngo nkubaze impamvu ibyo byagenze gutyo ntubone uburyo bwo kwiga kandi leta yari yashyizeho uburyo bw'uko umwana ugize gutya akabaho nta babyeyi akaza kwisanga nta babyeyi ku mpamvu za situasiyo zari zaba zimaze kuba mu gihugu cyacu impamvu wowe utagiye mu ishuri none menye ko ari impamvu z'uko nta ruvugiro nari mfite kuko ari mama ari mama nta waruhari papa nta waruhari nta n'undi muryango wundi nta n'undi muryango wundi wari kuvuga ku mwana n'uko arunaka ntabwo nigeze bitindaho nahise nemera ubuzima bwa mayibobo bubamo tu ubuzima bwa mayibobo nabo bayemo bigeze ubw'igihe umugabo umwe ntakibuka izina ariko ubanza yaragiye muri Tanzania niba atari Uganda yari umukuru w'umudugudu niwe wari ushinzwe kwandika abantu bajya kubaka amashuri yo mu nkambi naje kuhakora amezi agera muri atatu nguramo amagare abiri muri kwa kugura amagare abiri rero njya mu bunyonzi aho ngaho rero ngiye mu bunyonzi byatumye nta muntu mbasha kubana yambwira ngo iki gikore njyewe ngiye mu bunyonzi naranyongaga nkakura amafaranga yanjye hanyuma bukeye rero hari umukecuru twabanye mu nkambi i Burundi ahantu bita muri komine Bugabira yarambwiye ngo mwana wanjye tugiye gutandukanira hano muri iki gihugu cy'u Burundi ariko ntabwo nzagusiga nawe ntuzansige kuko we yari umuntu yaje gukundwa n'umwe mu bantu bari aho badufashaga mu nkambi aramutwara bajya kuba muri Tanzania bagiye muri Tanzania rero ariko uwo mugabo yari afite telefone anyandikira imibare ku gapapuro imibare ndayigumana nyuma y'igihe maze kuba umunyonzi nza guhamagara ya mibare nanjye naraguzaga telefone ndabyibuka nitaga telefone kakarasharamye ku mweru nza kumuhamagara turavugana tuvuganye arambwira ngo nzajye kumureba Tanzania njyayo ngiyeyo rero nsanga we yageze abo umutekinisiye wo mu rwego rwo hejuru aho hari ryari hari muri bibiri ngira ngo muri bibiri na kane muri bibiri na kane niba atari bibiri na gatanu icyo gihe rero nibwo nagiyeyo nsanga we afite umwuga mbese nimba we yajyaga nampamagara akambwira ati aho hantu uhagaze hagiye kuvuka ikibazo havi nkahita mpava kandi koko nk'uko yambwira kuva hano nahava nagera hano hirya impanuka igahita iba bo umukecuru yari umuhanga cyane ku bintu bijyanye na satelite ya satani n'imyuka mibi ya satani kandi uwo mwamenyaniye mu nkambi i Burundi bo umukecuru rero aza kumpa imiti nzajya nisiga uwo muti we nawisigaga abagenzi bose nijye bazaga bahiga utwara igare ibyo byose byabaga ukava aho wanyongeraga harya ni Gisagara nakoreraga muri Gisagara n'ubundi ni Gisagara ukajya Tanzania ukazanayo umuti ukaza ugatwara abagenzi ukabona abakiriya Tanzania nagiye rega nagiye kumureba nka gatatu ni gatatu bwa kane kuko nagiye ngiye kumusengera nawe kumusengera okay komeza ubwo uyu mukecuru rero igihe kimwe naje kujya horizon ngira niba uyizi igikora imihanda yaje kumpakaza njya kuba umuzamu wabo ngiye kuba umuzamu w'imashini nza kudufaranga bampembye nza gushingamo akantu k'akaresitora ariko nkagaburira abashoferi gusa aho ngaho nanone igisagara aho twari muri za ntuza za icyo gihe twari turi muri Nyabihu bivuze ngo noneho wari uhinduye icyerekezo ugiye gushaka ubundi buzima imiti se y'uwo mukecuru yari yanze
Oya nari ngiye gupagasa bisanzwe kuko numvaga amafaranga nkorera mu bunyonzi nayo nzajya mbarirwa ku munsi numvaga ntayagezamo wenda mu banyonzi nakoraga nka bitanu na bitanu ku munsi w'isoko nabwo none urugiye gukorera ngaho icyo gihe ubwo icyo gihe bari bambwiye ko ari ijoro namanywa bari bagiye kumbarira amafaranga 2007 bitatatanu eh urumva amafaranga yari menshi ukajoro namanywa eh ariko umva y'ubunyunzi n'ubundi yari menshi bitanu by'amanywa waryamye n'ijoro amafaranga yari menshi byese nigeze mbibara mbo hanyuma nza gushinga ka restora ariko ngaburira abashoferi mpamagara umukobwa bitaga Françoise inzi neza ko nawe yari mama we yari yarapfuye papa we bare yari yaragiye Burundi ntihagaruka ngira ngo yahungaga gacaca Françoise rero aza kuza aje mushira muri kaka restora mushize muri kaka restora wari umuhanda wari ufite igihe kitwe tufitemwe igihe kingana n'imyaka 3 cyangwa 4 agi afata umuhungu tumaze kucuruza kuko naracuruje tugezaho umugabo umwe wari conseiller aza kuma firigo ampaye firigo nkajya nshyiramo amata utuntu twishi ndacuruza ngira ntangira kubona ko tugeze kuri miliyoni imwe byire eshatu mbo ntangiye kubona ko ubuzima ngeze gute mufatishije ufite restora unakora akazi k'ubuzamu namanywa nkumva nta kibazo mfite amafaranga amaze kuyafatisha mbo wa mukobwa umuhungu umwe rero nawe wari umushoferi yazenaga amazutu nitwaga Alexandre ashuka wa mukobwa bajya Uganda bajya umukobwa kubona naramwizeye yarambwiye ngo tuzabana mbese ariyo firinga turimo agira gutya ndamwizeye amushyira ku gatabo ka banki icyo gihe twakoreraga kuri Populaire arangije agenda ahita aterura y'amafaranga yose kuri konti arajyana na wa muhungu barajyana bageze ku mupaka donko mpamagara wa mukecuru yambwiye ati mbonye ibikubayeho barakwibye koko bagusize ubuherehere mwana ati tubakoresha iki nane icyo nkeneye telefone y'uriya muhungu umutwaye wenyine uriya mukobwa ndaba ntekereza ku kintu ugiye kumukorera ikintu nshaka ni iki ndashaka yuko uriya muhungu ahira muri iriya modoka n'imodoka igashya akarokoka telefone yonyine mukecuru arambwiye ati ibyo tiburetse kandi koko kiragira urabizi ko kwambuka Uganda ahakoraga resepasi na pasiporo baragiye bageze ku mupaka umuhungu abwira umukobwa ati weza n'amafaranga ngende ntange ruswa hari ku mupaka tukwambutse ati kuko nta byangombwa ufite umukobwa ati yego umuhungu aragenda atezaho kashi imwambutse Uganda umuhungu ayafatira hari igendera amutaye igatuna imodoka yavaga Uganda cy'igikamyo cyaraje gica hejuru ya kamodoka karashya umuhungu cyakoze aharokotse inda yonyine bivuze ngo wishe umuntu rero reka satirite nani satani niko kora kandi waramukoreraga urumva naramukoreraga se cyane rwose akamodoka karashya kamaze gushya koko aharokotse telefone abantu ku mupaka abapolisi baragenda babonamo telefone babona ngo ahantu handitseho afande ibyo ni ibintu byabaye gutya gutya biranamenywa na n'abantu bose agisidira tangazwa mu cyane rwose imodoka akamodoka karashya karashirira hari ku ka telefone yonyine bahamagaye ati uyu muntu muramuzi ati turamuzi none se arapfuye rero imodoka iramugonze iyo yarari mwirashya harukutse mu telefone yonyine abashoferi bajyaga bambwira ati twakubwiraga ko wa mukobwa azakwihinduka ukabiseka bahise batangira kuntinya utwaye umukobwa wateretaga mwari mufitanye bije arapfuye none uyu mukobwa warabahawe ate tugiye ntabwo mbizi umukecuru arampamagaye ati umukobwa tumukorere iki ndabona nti rero icyo nshaka cy'uyu mukobwa ndashaka kuza mu nagendera mu kagari cyonyine nta kindi nshaka ni ukuvuga ngo ibintu byawe byose byaba ibyo kugira nabi mbere y'uko nkizwa ibintu byanjye byose byari ibyo kugira nabi kumpemukira ukagenda gutyo ntibyavagamo hanyuma ibyo biza kubona hambo nyirakuru wa mukobwa nawe doko ntabuce mu ijambo ntiwifuza amafaranga yawe yakwibye ntiwifuza iki ahubwo uravuga muzamubona agendera muki mu kagare ahubwo nyirakuru wa mukobwa nawe yagize gutya ajya kwihemura nawe arandegesha antumi nkuba umukecuru nawe yabibonye
tutarageraho ngaho ibyo se nabyo byabayeho yagendeye mu kagare gute yagendeye mu kagare icyo gihe bamukuye yabanje kujya mu bitaro byo mu Mutara hariya habaye iki nabwiye umukecuru yarambwiye ati ngiye kumuhereza ikintu kimuvunagura imbavu zose kivuniramo hano kimaze kuhavunira bashiterura bajyana mu kwa muganga hano se hashika nibo bamuhaye akagare bavuga ati ntabwo uteze kuzagenda igenda witahira ubu baracyariho reka reka uwo mwanya nari ngufite narabye mbona umukecuru nyirakuru we yarazi ubwenge cyane mbona ashobora kuzamuvura agakira igihe kimwe mpamagara umukecuru tivana mu nzira umukobwa ngo we wari ufite umurozi wawe gukorera wahatari wadanje wabwiraga icyo agomba kugukorera ako kanya iryo rikaba naryo ryasezeranye mwasezeranye se cyagiye wari uri i Burundi ngo ntimuzatandukane cyane rwose yari yarakubonye mu kitse gishobora gukora ntabwo mbizi nange ikintu cyatumaga ambwira gutyo kandi niyo naramukaga kumuha amafaranga nayakoreye nk'uko ntabwo nirirwaga mvuga ngo nzajya kunuza ngo bamwandikire bamuhe we yarambwira kugenda nuko utazi hano bita mu bisi byahuye hari ahantu hari urutare kwa Nyagakecuru niho nagendaga amafaranga nkayarambikaho ngaho akaraza kuyatora najya kumva nkumva ejo arampamagaye ubwo amafaranga nayabonye ibyo byose yabikoraga se unamuha amafaranga hari igihe namuhaga amafaranga n'igihe ntayo namuhaga bo hanyuma rero igihe kimwe nyirakuru uwo mukobwa nibwo yantumye inkuba antumye inkuba umukecuru arabibona abibonye arambwira ati nari ndi ku igare arambwira ati va kuri iryo gare ufate kuri icyo giti kinusi kiri imbere yawe nabuhe n'ubu icyo giti kinusi nagenda nkakikwereka ahantu bita iminyegera aho nari ndi ni igiti cyatewe ku bw'ababirigi ariko ubu ngubu hari igishyitsi gicimburiyemo hagati na hagati hanyuma yarambwiye ngo katira kuri icyo giti ukubiteho urushyi uhita uzamuka nkubiseho urushyi ndazamuka inkuba yaraje umurabyo uraza ushwanyaguza igiti imyase hari indi hasigara igice cyacyo kishinge mu mizi kikagarukiramo muri kimwe cya kabiri cyari kimeze nk'igisongo bashongoshoye andi mashami yose yaguwe ibyo ni ubwambere mbyumvishe ndavuga nti arambwira ati uyu muntu tumukore ikintu ntubikoze ndamuzi bureka mbanza njya kureba wa mukecuru nandi rero ushatse guhorera umwuzukuru wawe ariko ukoze ikosa tukiri aho ngaho bivuze ngo nawe tutitaye ku mbaraga umukecuru yari afite nawe wari ufite imbaraga zawe umukecuru yakohereje bashobora kubona ko ibintu hari ubikoze hari undi muntu uko ugiye kumpiga yahitaga wabibona nawe ariko warabibonaga no njye numvaga mpamagaye none kwahise umubwira ngo ubikoze ndamuzi impamvu navugaga ubikoze ndamuzi nari ngende kuri wa mukobwa wapfuye kuki wumvaga haza baguhora nari mbizi neza reka burya abagome buriya babaho ukwabo nkwereka ukuntu abagome babaho burya umugome iyo akoze ikintu ahora aryamye amajanja azi ko yagikoreye nawe azagira gute azamwihoreraho iteka burya niko bigenda nahise abantu ubukoze ndamuzi reka njya kumureba sinyira kuri wa mukobwa ati cyane niwe nahise njya kumureba nani mukecuru ukoze ikosa utazigera wibabarira mu buzima bwawe ati irihe kuba untumye inkuba nkabandokotse njyewe ngiye kukumarana n'umuryango wawe wose na ubutaka bwawe buzaba ubw'akarere ugukomokaho wese azagwa muri uru rugo ngo ntabapfira gushya ntisaba nzabikwereka hanyuma hari mu kwa gatandatu umukecuru umwana we w'i Burundi w'umukobwa aramubwira ngo azaza kumwereka umwana yabyaye urumva ni umwuzukuru we uwo muri Uganda ati umuhungu we ati nanjye nzazana abana banjye ubarebe yari afite abandi bana hano i Kigali bose baravuga ati ubwo bazamanuka ni ukuvuga ngo icyo gihe hakozwe iki utavuka muri uwo muryango ntabwo yahakandagiye umukecuru arambwira ati utavuka muri uriya muryango ntabwo azahakandagira kandi koko niko byagenze uhavuka wese yaraje umukecuru ari kubwira ni wa mukecuru w'i Tanzania bose baraje bamaze kuza barenga bamaze kwenga abaga ikimasa yari afite umudugudu wose umurenge wose ujya kubyina mbese so rero
bwarije bararyama imvuriza kugwa mu kwezi kwa gatandatu iyo bita insindagira bigega ah impumbira mirari hubwo niyo yaguye yamvura igende yamuruka yego imvuri guye rero babaga mu nzu nini yitwaga yitwaga mazamwe yamategura nini y'ibyumba nka bitanu ariko ukuntu iri iwacu bayubakaga munsi babanzagamo ibirere ibirere hanyuma hejuru bakagenda barenzaho amategura yanzu bose baryamye nijoro imvura yaraguye umukecuru ambwa ati ngiye guteza umuyaga ati nibyo ateza umuyaga inzu yose igwa kuri ba bantu bose baryamye muri uwo muryango abo ubona ndi muryango wundi ikitonderwa nari nasezeranye nawe ko uyu mukecuru azapfa nyuma yabandi bose abandi bose bagomba gupfa ariko wakazapfa nyuma mbanze kuganira nawe none bapfa bapfa yarari he umukecuru nawe yararimwe inzu yabaguriyemo wararokoka se yaravunaguritse amaze kuvunagurika bamujyana kuri centre de santé y'Umusha aho niho namusanze aharwariye no kuvuga ngo hari kwa hari byabaye ari kwa gatanu ninjoro buki ari umuganda rusange kwa gatatu kuri 25 umuganda rusange niho wabereye bajya kukuramo babantu ba inzu yagwiriye ubugaho hari muwe mwaka muwe mwaka nejo bunderega 2009 niba atari 2010 nejo bunde nejo bunde 2009 ra eh nibyo ni 2009 bo birangije icyo kiza cyavuzwe mu makuru bo 2009 imusha akarere ka gisagara mu murenge wa musha havuzwe ko habaye ikiza bo hari mu kwezi ni hagati ya 2009 na 2010 bo imvura yaraguye executive murenge arazarareba abantu baritegereza simbira mu kwa gatatu itana abantu gukyara ariko ngewe nari ngeretse akaguru ku kandi nti bana okay umukozi wa satani ukorera satani byemewe nizeye byemewe rwose hanyuma umukecuru bamujyanye kwa muganga musangayo ndabyibuka goretana n'ubu ndakeka yabakiriho ugiye kumukina ku mubyimbo goretana n'ubu ndakeka yabakiriho ubundi gihe abakobwa barambunaga bagahunga ntabwo nigiraga ngana n'abakobwa cyane no yego namusanze kwa muganga ndabaye umukecuru nizikinzanye hano se nguje kunkina ku mubyimbo nani nenje kukubwira ko ryakose abakoze rya gukozeho hanyuma nawe rero kandi nene narabigambire ko uzapfa nyuma yabandi mbega niwe watangaga urupfu kuza rugatwara umuntu tu we barabigambiriye ukishyize mu kimbo cy'Imana rwose kare utanga urupfu numvaga mpagaze utanga igihano nari narabigambiriye numvaga mpagaze neza cyane ndani na bene rero nawe urapfa mu kanya ariko najya nkubwire ko nsuhuriza bari abakobwa bawe n'abantu nuko bamuri kretse bari baravuga ngo dore wa musore ujye utanga ujye uvuga ngo urapfuye ukararupfuye cyane rwose bari banze cyane ubwo hari izina byanze bikunze bari bafite muri karitsi bo ntabwo mbizi iryo zina niba bari bararimbatije ariko barambonaga bagabo kuko abakobwa baragutinyaga icyo ni icya mbere bakubona bakiruka icyo ni icya kabiri bivuze ngo wari waranditse izina nabwo ritari ryiza izina ribi muri karitsi muri karitsi uri umwicanyi ukubitisha inkuba ariko kutishimiraga ibintu nakoraga ntabwo ari kujya kubindekera mu mategeko burari ikintu nkundira amategeko amategeko agendera ku bimenyetso simusiga ibintu byo gukorana n'imyuka ya satani ntabwo amategeko abyumva rwose noneho nabyumvishije reka mu ntangiriro twatangiye tuvuga tuti ngo agiye kuzimu ugira ngo turwane urupfu byari ngombwa byari ngombwa mbwira abateze amatwi y'ibi gitabo bo hanyuma 2010 mu mpera yaho umugore umwe yaje kunguza amafaranga ariko wese ndi bumuvuge mu izina arambwira ngo umugabo we ngo araza kuyampa avuye mu kazi aje mbo ndaza araza amafaranga amuhe ibihumbi 20 ngiye kuyamwe nimugoroba ngiye kuyamwaka antuka ibitutsi ntabasha gusubiramo ndi umukirisitu yantutse ibitutsi umugore ngo aragira ngo ajye avuga ngo ngo umuntu wese ukuvuze ngo ahita apfa ngo nzapfe sha ngo nzapfe yarantutse arananankubita akubita satani neza neza ndamureba yari umugore mwiza wagira ngo yabwiye imana ngo ndema gutya
ndeshe gutya unkate gutya yari mwiza pe umugore yari mwiza w'inzobe nabane mada ntarebyo koze iyo nzobe uretse umuntu ukuzi ko umugabo wagose ariko kuwa gatano ngo ayumese kuwa gatano buri umuntu wese azakubona n'urushishi ruzabona ubwambure bwawe nido nibitabaho bivuze ngo warujye kumusarisha rero nabigeze hahubwo Namaga umukecuru ndabimubwira ati nabibonye mwana urashaka iki ndashaka ariko yabimbwiye ariko akabiri ariko umukecuru ni satani yibera Tanzania ya cyane ndamubwira ati nabibonye mukoresha iki ndashaka ko kuwa gatano agomba gusara kandi agasara saa 3 n'iminota 15 ni sawa urayimo yes impamvu namubwiraga ayo masaha imushaha isoko ryo kuwa gatano ni mpuzamahanga abarundi barezamwo Tanzania irizamwo uturere gisagara huye nyamagabe nyaruguru na nyanza iza muri iyo soko urumva ni soko mpuza mahanga najyangwa zasare rero umunsi w'isoko mpuza mahanga nani kandi nyeneye kuzamona bayubusa nta sutiya na kariso rwose byarabaye koko kuri uwo munsi wo kwa gatanu saa 3 mbyutse ngiye kumva numva na 15 numva abantu ngo bavugije induru tiro nakarasaze nakarasaze abandi ati ha ati ni feresiye yaramwambuye ati wongoye ati ubikoze twese turamuzi nta numwe utavugirwamo numwe wenyine rukumbi nge nari icyamama rumwe wenyine rukumbi umwe wenyine ku mubumbe nige gyenyine umusore kandi wari icyamama ariko hari ikintu ushimira imana uyu munsi ndi icyamamare muri kirisito umwami nukuvuga ngo watezaga ikintu ushatse ku muntu ushatse umbwira nabi tubipfa unuka ubundi hari utuntu hari n'umugabo umwe nagiye kwikopesha aho irindazi arari inyuma kandi mbishaka ndanayafite yari afite amangazini meza gakeye inkongi y'umuriro yateyemwo birashya byose asubira ku isuka urumva ibintu byose wakoraga koko narasenga imana nakoreye satani mu buryo bwose nyine satani yashakaga rwose wayitumikiye nakubwira ngo nari icyamamare kimwe cyonyine rubumbi mu karere mu turere nyaruguru gisagara nyamagabe na huye nakubwira ngo n'umwe ashobora kuba yari kuza akakubwira ikibazo afite ukamutunganyiza nawe ukaba wamu ko wamukemurira nk'uko mwamukecuru yagukemuriraga mbo ntawe nigeze mbikorera ariko wari kuntinyuka naye kubimukorera yego mbo hanyuma uwo mukecuru uwo mugore rero yaje gusara asaze numva ndanezerewe nibwo bwa kabiri nari nsetse ubundi wibuka ko igihe wari usetse wasetse ari ryari igihe nasetse ari ryari bwa mbere useka kuko ubwo nubwo akabiri wari usetse ukumva uranezerewe ubwa mbere nseka nari mvuye i Burundi nari ngeze mu Rwanda icyo gihe navuga se ko uvuye i Burundi ugeze mu Rwanda wari wishimiye ko ugeze mu Rwanda mu gihugu cyawe uri wishimiye iki mbona nishimiye ko ngeze mu gihugu cyambyaye kubera ko mu Burundi nari mbayeho mu buzima bugoye mu buzima bubi ibyo by'i Burundi byo twavuganye ko dushobora kuzabivugaho mu kiganiro kizakurikira hanyuma rero nasetse ngeze ku mupaka meya w'akarere ka Gisagara adufashe mu ntoki gutya twari na benshi amfashe mu ntoki arambwira ngo nimuze dufatanye kubaka igihugu nibwo bwa mbere nasetse bwa kabiri ubwo ngubwo usarisha umuntu mu isoko usarisha uwo mugore ku munsi w'isoko nibwo bwa kabiri nasetse numva ndanezerewe umutima wanjye numva biranyuze yego uwo munsi sinanariye naryamye numva nezerewe uragira uti wari unezerewe noneho uko bukeye uko bwije nkahamagara wa mukecuru ngo yice wa mugore tukaburana nkahamagara wa mukecuru ngo yice wa mugore tukaburana kuri telefone umunsi umwe rero niho igitangaza naboneye imana mbese nibuka rya jambo pahulo imana isanga pahulo ikavuga ngo pahulo ntotereza iki nanjye niko byangendekeye wowe imana mwabonanye kubwira ngo iki rero njyewe uburyo nabonanye n'imana namonanye n'imana mu buryo bumwe kandi bwari ntakekaga ko bwakabayeho ubundi njyewe naryamaga nisegura inkota indi nkayiraza bene hano
bunaraga inkote eshatu niteguye ko umuntu wese uzakungira nabi ari pa naneho nkagira ikintu cyari cyaranyicariye ikintu bituru mugi nanwagura umugi ruteye ubwoba buryo utambona gutya nanwera umugi nari nzi icyo bita kuroringa no gusepfura gusekura yego naneho yo naroringaga rero byose byabaga byemeye uwo munsi numvaga ari danje noneho uwo munsi iteka nahoraga ndyama nange nize niteze ko abantu bashobora kuzantera bakanyica niyo mpamvu nararanaga izo nkota yego nabaga mu nzu itagira umuriro imusha mu kareka gisagara mu murenge w'umushageze umuriro ejo mureje ubundi mbo ndyamye nazimije icyo bitaga buje buje sinzi ni buyizi cyangwa se buje turaziza murazizi mbo narajyamye bigeze saa sita ndakanguka nkangutse ngiye kubona mbona icyumba ndyamyemwo habaye umucyo wagira ngo ni kumanywa ndebye ku isaha mbona ni saa sita z'ijoro ntiwagira ubwoba ntibaza ibi bimbayeho ni ibiki nikayakaye ngo ndebe ya nkota inkota nsanga ntayinambaye kandi nari nyifite nkoze munsi y'uburiri gutya dore ko nararaga ku gatara nkoze munsi y'umusambi ngo nkurure inkota nabwo mbura iki mbura inkota mfite iyo ku musego nayo ndayibura nabane noneho njyewe nize karate buriya ndi umuntu wizeho karate nabane abaza kunyica ngo ndi butere ingumi ntariri aranyica ariko nayimushimangiye tu ahubwo niteguye kurwana imbere yanjye mpabona umuntu w'umudamu muremure wambaye ikanzu y'umweru afite igitabo cya rojisitiri urayireba akibumbatiye gutya arangira yambwe ngo felicien ngo bite hari umudamu ati felicie bite ngira inshuti yanjye ni umwarimu unyigisha bitahamisi njya mbasha kumubwira ngo burya njyewe nakijijwe nturutse ahantu kure cyane wowe utapfa kumenya ni nayo mpamvu iyo mpanganye na satani nanjye sinjya mushyiriramo iki imiyaga mbo ndangije umudamu arambwira ngo felicie tibite nubwo babwishe mfite ndeba hirya ndeba hino nti ni byiza felicien ko ufite ubwoba se ntabwo bamfite ati felicien atuzi ikinzanye ati reka da uwo mudamu se waramumenye reka da nkube gusa icyo nabonye ni uko yari umudamu yaje gutyo gusa ariko nkaba nari nakinze neza yewe nabaga mu nzu y'ibyumba bitatu ubundi mbere yo kuryama ibyumba byose narabizenguruka kugira ngo ndebe ko nta muntu waje agaca mu idirishya akaryama muri kimwe akaza kunyica byose nari nabigenzuye neza nitegereje namuritse nta kintu kiri muri iyo nzu uretse njyenyine n'amagare yanjye ati njyewe rero ndi umuntu utajya ubonwa na buri wese ugize amahirwe kumbona ati he ati felicien ndabizi neza ufite ibikomere byinshi rero nje kukomora ibyo bikomere ariko tukagirana amasezerano ibikomere bwoko ki ati kuva mushiki wawe yapfa ntabwo mu buzima bwawe ujya useka uretse ko na n'uyu munsi umuntu abantu bansetsa ni batatu bonyine yego muri n'uyu munsi uwa mbere ni uwa kabiri ni uwa gatatu ni ndakomeza dukomeza mbo uwa mbere ni uwo mukecuru mama wacu yego uwa kabiri muri iyi si y'abazima ni umuntu witwa hamisi niwe tuganira nka seka uwa gatatu umuntu wa gatatu nganira nawe rero ari nawe wa mbere nubwo navuze aba mbere n'uwa kabiri umuntu bita kirisito yego niwe bantu bansetse abo nibo bagusetse mu buzima hamisi we aranyigisha akambwira atari ko nshaka ko ugira ubwenge ko imana aduha igihugu hari ikibazo dufite yabwiraga imana adaha igihugu nkahita nereka nkaseka bituma mpita nanjye nisanga mu bandi bantu nkabona uwo mudamu araza muri ya shusho arakubwira ngo ashaka gukomora ibikomere wakomerekejwe n'uko wabuze mushiki wawe kuba twatanye ikiganiro ari wa mwana mwavukanaga hanyuma ndamubwira rero ibintu byo kunyomora urimo umbwira sinzi ahubwo mbwira inkota zanjye ko ndeba ari wowe uzifite wazibonye ute arambwira ati rero ati jya wibwira ko wirinda ati buriya ntabwo uzi kwirinda ati umuntu uzi kwirinda yishingikiriza jyewe wenyine
ati mpamvu ngubwe ngo yishingishije ajye genyine hari umuntu wanumye nange ntabasha gupfundura udushumi tw'inkweto ziwe uwo muntu rero iyo umwishingikirije nange arantuma nkaza nkakubera amaso uyu munsi rero ntabwo wigeze umwishingikiriza ahubwo yakunumye ngo nze nkutware tukiraho yaba yarakubwiye amazina yo uwo hapi nta bintu by'amazina yigeze ambwira yari yatumwe nande rero bo ikintu nabashe kumubaza ninde wagutumye arangije ambwira ngo uwakuremye uyu munsi ukabukiriho niwe wageze gute niwe wakuntumye nanye nshubije amaso inyuma numva nyamara nubwo ntemera imana ariko numva hari ikindi kintu cyatumye kuba mfite ubuzima bw'uyu munsi wa mugani kugeza aho ngaho ibyo ndabyakira bivuze ngo yaba ari marayika se wari waje mu ishusho y'umugore byashoboka kuko kuva nakizwa umuntu sinongera kumukubita ijisho kandi nimba ari umuntu wabashe kugenda iki gihugu cy'u Rwanda nta karere naka njyewe hatunga imana Felicien ntarakandagiramo mu gihugu cy'u Rwanda no hanze yacyo hari ibihugu nshobora nakandagiyemo intara zabyo ariko uwo mudamu sindahura nawe nabaho njya mbona abagore beza kuri televiziyo nkabona abakobwa beza bahita hano urabona ko hano nigira abakobwa baba bahita abagore bahita nta mugore n'uyu n'umwe ndabona basa n'uwo mugore waje kundeba arakubwira rero ati ndashaka kujyana arakuntumye barakuntumye ndashaka ajya kukwereka arangije arambwira ntariko uburyo tujyanamo n'ubu ati akira iki gitabo arakimpereza ndabumbura mbumbuye mbona ibyaha byose nakoze kuva ntangira mugaruye urupapuro rumwe mbona ahantu havuga ngo nyamara ibi byose ubiretse dore imbere yawe uko bizagenda ndeba ku rundi rupapuro mbona uburyo nzaba umuvugabutumwa mbona uburyo nzamamara isi yose ikamenya mbona uburyo ki nzashira inzara mbona uburyo ki nzashira nzashira agahinda mbona mbese ibintu nk'ibyo ariko mbona mbere y'ibyo kubona ibyo byose by'ibyiza nabonye mbona hari ubundi buzima bubi nzacamwo bugoye ariko nabucamwo nkabona ko nza nyuma y'ubwo buzima hari ubundi buzima nzabamo yego urakimusubiza uramwemerera ndakimusubiza arambwira ati rero kugira ngo nyimusubize mwemerere yarambwiye ngo hitamwo uriya mudamu wasarishije umukiza nawe ubona ibingibi cyangwa se uhitamo kukomeza sara nawe upfe turagurana ariko nkurikije ubumenyi yari afite n'ubundi bari bumukize jyewe nkapfa uko nabirebaga hanyuma ndangije ndamubwira nti rero ntabwo birarye wabikoze ati wabikoze ninde ni umukecuru twagiranye amasezerano ndi mu nkambi i Burundi arambwira ngo ntazansiga ntazantererana uyu mukecuru rero niwe wabikoze ibi ngibi ntabwo arye wabikoze uzi ukuntu yambwiye yarambwiye ngo hamagara wa mubyeyi wa mudamu yambwiye ngo hamagara ntese kuri telefone yanjye ko nama interineti mfite tiwe hamagara nabaho nibwo bwa mbere nahamagaye mu gihugu cyo hanze mfiteho zeru n'ibice zeru telefone icamo mukiri kumwe nkiri kumwe nawe yakubwiye ko umubwira ngo iki arangije arambwiye ati hamagara umudamu ntugire ikibazo njyewe ndi kumwe nawe ndangije umudamu umukecuru namuhamagaye muhamagaye arambwiye ati mba mwana wa ati hano hari umuntu w'umudamu amereye nabi ari kumbwira ngo ni nguhamagare ngo dukize wa mudamu wasarishije numvishe ukuntu ambwiye nitegereje nsanga wa mudamu arimo abadamu bangahe babiri kuvuga ngo yageze kwa mukecuru nanjye ngeraho mpita nibuka ko nigeze kumva mu gaturike ngo imana ibera hose icyarimwe nsa nk'ukangutse arambwiye ati ndamubona none se tubigenze gute umukecuru arambwiye ati wowe fata amazi mu gikombe ukarabire hasi uhite ufata ikiganza cyawe aho amazi wakarabye mu maso yakamiriye urambike mu kiganza urwo rwondo urugende urukoze mu mutwe uriya mudamu wasaze arahita akira nuko ndabikora maze kubikora wa mumarayika arambwira wa mudamu nakita nk'umumarayika arambwiye ati wegenda ndaba ndi kumwe nawe nawe ubwo wabikoze mu iryo joro ry'isasita n'iryo joro ry'isasita nibwo wakarabye uhita unagenda se nahise ngenderaho nabwo ariko mu icyo kintu kimeze nk'aho ari iyerekwa ntabwo ndiwe naragiye arayivuga utya none se wa mucyo wagomeje kugendana nawe
cyangwa n'ubundi warasohotse mu nzu mu cyo usiga mu nzu yewe naragiye hari kumwezi hari gihe kugiye cy'ukwezi ukwezi kwarakaga mu nzu ndabyumva nibyo kwezi kwari kuri ariko imbere yange ntabonaga nahabonaga nk'icyo nakwita umuriro ari kugenda wimuka ah wagira uti nari nabaye nk'abisiraheli rero cyangwa igihe bavaga muri Egypt ntabwo mbizi ko ariko byagendekeye ariko nkurikije ibyambayeho ibintu ubwirana ibyabayeho rayivugurya uya ubwo nkurikije nibyo uri kuvuga byakobayeho njye ahubwo ndikubona mu Isiraheli wabaga mu Rwanda mbari ibyo rwose sinzi ko byangendekeye ariko naragiye koko nsanga barayikiriyo ese ni wowe Mose se ya ntabwo ndi Mose ariko wasanga ndi umwana we komeza mbo naragiye nsanga abantu bicaye hanze barimo kota umuriro undi muntu ari mu nzu ndasuhuze nshuhuje umugabo umwe ntiyari panya yese avuga atatu ati Felicia naraje tujye kugura isanduku uko bari bakuze nyine bari bamwicanye uruharwa ntibamenya ko wari umwicanye azanye umuti wo kugira gute wo gukiza ndabaza ati mama Samuel ari kuko yari afite umwana bitaga Samuel bamwitiraga ariko ntabwo yari ubuwe nawe atari mu nzu araryamye mu nzu hari nde nande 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 atariyo ariyo mama Samuel papa Samuel ariyo na nyina nyirabukwe bariyo na barumuna bariyo nabasaze bariyo nane mumumbwirire mugabo waze hano araza aransuhuza ati bitete ni byiza none se kuje ndaje ariko nimugira ikibazo nti ngaho bwira abantu bose bari mu nzu basohoke arabasohora naye nabane wewe ngwino tujyane na mama we na nyoko bukwe turinjira ndagenda mukora mu mutwe gutya mukoze mu mutwe ngiye kubona mbona ashidike hejuru ahamagara umwana witaga Kerere ati Kere mbese atangira kugira ubwenge ndangije n'abana wowe urabona ndinde ati ni uri Felicia uyu ninde ati ni umugabo wanjye uyu ninde ati ni mama wanjye uyu ninde ati ni mabukwe duhamagara barumunabe n'abaramukazi be bose arabamenye hanyuma wari umusaza agira gute arakira uwo akira none ubu ngo kuri umuntu amushatse yamubona mbo nyuma yabwo sinzi nange mpaheruka kera gusa naje kumva ngo niba baraje nahe Kigali niba baraje muri Uganda nabwo mbizi ariko byanze bikunze umuntu amushatse mperereje amakuru ye shobora kuzamenya ahantu aherereye yego mbo hanyuma ndangije ndagenda wa muriro warundi imbere sinongeye kubona ndimwe ntaha wa muriro ntawe nabonye ngenda ngera mu rugo ngeze mu rugo ndakingura wa mudamu sinaha musanze wa mucyo sinaha usanze nararyamye buracya mu gitondo ari kwa katatu wacha amateraniro yabaga kuwa kane hari umudamu hari umukobwa bitaga Roza w'umuhanuzi wantinyaga kubi Imana imuntumaho nibwo bwa mbere numvise Imana ivuga Imana imuntumyeho masaa 11 n'igice ndabyibukane nari ntetse inyama ntana zikaranze ntana zitogosheje gusa ariko ntanariyeho pe nari mfite n'ubugari bwinshi nari narije imyumbati ibijumba nari mfite ibintu byinshi mu icyo gihe mbo ngiye kumva numva umuntu arimo arakomanga mu gukingura numva umuntu ari muri zomene gerevyo bya zomene navyo narinzi numara nagakingura ati umva mwana wanjye kuri Imana ivugana nawe nibwo bwa mbere navuganye n'iki n'Imana ikubwira ngo iki wari umurozi ruharwa avugana n'iki n'Imana nyuma mbabwira abantu ngo uwo waruzi ko ari umunyabyaha ashobora kugutanga ijuru mu kanya gatoya yego yumva ikintu Imana yambwiye cya mbere Imana yarambwiye ngo ndakuzi kandi ndagusobanukiwe sinzabyibagirwa Imana yambwiye ibyo Imana yambwiye icyo gihe ariko ugiye kunkorera mu gihe kigoye no mu gihe kigize gute gikakaye gikomeye cyane ugiye kunkorera mu nzara ndetse n'iki n'inyota ikindi arambwira ngo Imana irambwira ngo nukuri ntabwo uzongera kuba imfubyi ndi kumwe nawe ubwigiye gukubera ibyo wari ufite byawe byose witaga nk'ibyawe bibaye igihombo kuri wowe amagare baje kuyanyiba imyaka barayinyiba byose birayoyoka nongera kujya gukorera iki njya gukorera Imana ubwo urumva Imana yabimbwiraga mu gitondo cyo kuwa kane ndavuga ni rero Roza aho ngaho hari bugari hari n'inyama karanga njyewe ngiye kuryama nibwo bwa mbere niwe mukobwa wa mbere wageze iwanjye navuganye nawe ati karanga uteke izo nyama uteke n'ubugari unkangure turye hanyuma tujyane gusenga ati nibyo nasanze umugabo w'umunyacyangugu
niba yaritwaga Anicet niba yaritwaga nde yego yari umusore ariko bamahaye ijambo yanga kufata ijambo bashyiraho undi muntu uri bubwiriza akanya gato cyo twakita nki kuko amajambo nk'urufunguzo ariko yabaye amagambo abiri y'urufunguzo noneho ninjiye ahita yakiki wa mwanya wo kubwiriza noneho muri kwa kubwiriza akabwiriza ahanura ubuzima nabayemo nuko nabaye umurozi ibintu nk'ibyo ariko hagati aho ngamo uruko guhanura uko nanice mu materaniro nanice mu hagati gutya umuntu abantu nice mu hagati yabo uhagurutse agiye kunyara yagaruka ntiyicareho nicaye ahita yicara ahandi uhagurutse agiye kunyara yagaruka ntiyicareho yigize gute aho nicaye agahita ajya kwicara ahandi nanye mbatera imibare nanye ndahaguruka abana ngenda nkugiye kuri toilette ngaruka nanye mpita ngenda muri korari nicara mu rwagati noneho nicaye hagati y'abakobwa umukobwa bagira isoni zo guhaguruka muri korari ariko akimunyamunya ijipo mbese ngo kubera ko ibyaha byari yabize gute bari banze kugira ngo ijipo ye kunkoraho ngo ataza gupfa nuko hanyuma umugabo arabwiriza ntsindwa n'ijambo ntsindwa n'ijambo aravuga ati waba uri hano wakira umwami n'umukiza niwe nashakaga ngwino rwose nubwo abandi bataza ariko imana ntumye wowe na virusi ari wowe unzanye bivuga ko imana yagutumyeho umuntu w'i Rusizi ari waje kurondera umugani w'abarundi umugani w'abarundi ndagiye indahiro narahiye urabizi ko umuntu yakira umwami n'umukiza bamurahiza indahiro narahiye na amateraniro yose nazengurutsemo nta muntu bigeze barahiriza gutyo kuko nagiranye indahiro n'imana arambwira ngo nuramukuretse umurimo w'imana uzapfe ni rwose nzapfe ndarahira ndangije uwo munsi nibwo neretswe amaze kunsengera nagiye kubona mbona muri korari y'ababyeyi yari irimo aho ngaho mbona bose babaye inzoka havamo umukecuru umwe mpaguruka nirukanga mpagurutse nirukanka baramfata tubaye iki none se bari abantu ko mbonye babaye inzoka hakaruka uriya mukecuru akaba ari wenyine utabaye inzoka pasiteri ati ye ati ntibibaho none se umuntu akizwa bwa mbere akerekwa ati ntibibaho umuvuga wese ati nyamara agenda abizi neza umuntu nazanywe imana izi impamvu umuperezida wiyo korati rwose turi indyarya turabeshyanya turariganya umuntu tugira mu zima n'uriya mukecuru ngo kuko natangiye kujya gute kwerekwa nerekwa ntazi ibyo nerekwa ari ibiki iyo biva niyo bijya nibyo nagiye kubona mbona ngiye mu mubatizo kwiga umubatizo n'izi minsi itandatu barambaza ndatsinda ntsinze njya kubatizwa yego mpita mbatizwa mu mwuka wera ntangira kuvuga ururimi rushya nanjye ntangira kuba isongi y'umuhanuzi ngiye mu mwuka numva biraryoshye nanibuze ko satani yari yanshyize mu bintu bitaryoshye koko nasanze ibyo nabagamwe mu gakiza nani mu gukorera satani nibyo ngiye kubamwe mu gakiza biryoshye kurenza ibyo nabagamwe mbere yego mbo ntangira guhanura gutyo hanyuma imana iza kubana nanjye kubana nanjye ubwo namaze kugera 2011 rero nari mfite abahungu b'inshuti zanjye abakobwa twari tumaze kumenyerana b'abahanuzi harimo witwaga Françoise bo bitaga Jacqueline umusore bitaga Eric undi bitaga Frodoari undi bitaga ntuzaha abana bashaka abo bose ni abantu twari turi kumwe mu kintu mu mujyi umwe w'ubuhanuzi abo bose bakagufasha iki rero bo banderaga mu buryo bwo gusenga bo donc icyo gihe rero nibwo nageze gutya bamwe baza gupfa barapfa ariko bapfuye ngira ikibazo mbaza imana ntariko abantu bose natangiranye nabo nasanze bari mu murimo ko harimo bagenda bapfa umuntu wambabaje ni uwita mama Clarisse wapfuye yagiye kubyaragwa kwa muganga asiga agahinja yarumu ririmbye yararirimbaga zigatinyana apfuye birambabaza njya kubaza imana rero ahantu nyirashura n'uwo musozi nawe kujyanaho aho nagiye kubariza imana metero ndi mu buvumo amazi amanuka muri metero hafi 27 ijwi rirambwira ngo ngiye kukwereka nimba ufite amatsiko yo kumenya abantu bose aho bajya njyewe nzahakwijyanira ntumva ko ari 2011 2012 kanyarira imana irabimbwira nza kujya i Rusizi mu ivugabutumwa ngiye i Rusizi mu kugaruka
mana irambwira ngo witegure uyu munsi nzakwereka ndajya kukwereka hehe baba bantu bose wambazaga yego wende nari ngize kuri ya revo nabwiraga na twavuga amatero nkamira pasteti ni wibeshye ukarenga mu rugo barakugonga mbese nageze mbese aho nageze meeting ku bugome niho nageze meeting gukorera imana mbo nirwo nagiye rero maze kugenda virus izi nje mwivuga butumwe nyamirambo nibwa mbere nari ngarutse kigali bwa bwa kabiri ngarutse kigali bo ndangije ngeze mu nzira ahantu bita nyamasheke harimo umugabo umwe atoreye inkuru y'ukuntu niba mwibuka indege yigeze gukora impanuka harimo abakinnyi bari bagiye gukina umupira bose bagapfa nicyo gihe uwo musaza yaravuze ngomba ngo abakinnyi bagendera mu ndege baragowe ngo indege sinzagenderamo ngo ikivuna amahete kugumana akora impanuka nagera n'umwurokoka ijwi rirambwira ngo mubaze ngo ubwo se uri burokoke ndahindukira mbanza kugira ubwoba ijwi naho ntimubaze wowe uri burokoke nese muze wowe uri burokoke gushatse kuvuga iki nishatse kuvuga ko nawe uyu munsi uri bupfe cyangwa natwe tugapfa ati akumva wa mwana we ati turabona uru ruhinja rw'ejo mu gitondo nimba warihaze cyangwa wahaze urumogi ati ugo rupfu rujyane iwanyu turacecetse tuvanyama ubwo nibwo twari tugenje muri nyamaseke tuvuye muri rusizi turaza twinjiye muri nyungwe ijwi rirambwira ngo uriya mugabo n'uriya mugore bagiye gusambana umugabo yabeshye umugore yabeshye umugabo ko agiye mu bukwe ibutare uriya mugabo nawe aziko umugabo agiye kugura inka none bagiye mu busambanyi ndetse n'ikimenyimenyi nibwo naje kumenya ko Deve Hotel itakiri mundi mbere twari tuzi ko Deve Hotel ari ahantu heza nibwo naje kumenya ko Deve Hotel ari amaroge icyo gihe nibwo nabimenye ejo bambwiye ati bari burare muri Deve Hotel noneho mbaza umusaza wa mugabo nawe nteze papa ati Deve Hotel urayize ati eti ni hotel bahantu bita ku gisozi sinari mazi ni niho uri bujya gusambanira n'umugore w'abandi ujyanye mbona bararebanye barebanye turaza baraceceka twinjira ihuye ni ukuvuga ngo twaje turi abantu 29 haburamo umuntu umwe kugira ngo tuzure 30 nibwo twaje gare ahantu stade huye iri uyu munsi niho gare yabaga tuhageze bakuramwo bafata umugenzi wari uje i Kigali ndamubwira nti wamugeye we wasigaye wowe ukaza mu modoka ikurikiye ngo reka ngo twigendere nyamara iwabo ni imodoka iri bukora impanuka tugapfa ati sha ntibagusuka aba niba barokore basaze siwumva tuje tubigiraho impaka twikubita ahantu hitwa ubwo wumva twavuye ibutare mu mujyi twikubita aho bita ku mukobwa mwiza nateganyaga ko turi bugwe ku mukobwa mwiza akakatira umukobwa mwiza tukaba twapfa ariko kuko genda nabwiwe n'imana ko nari bupfe ahubwo ngiye muri misiyo niyo mpamvu numvaga ko ngize gute nkomeye bo hanyuma nagiye kubona mbona ku mukobwa mwiza turaharenze mbwira imana nturambeshye imana yambwiye ati ntabwo agenjya mbeshye noneho tugeze numvaga ijwi mbunganira naryo rwose bo turamanuka twikubita kwa nkunda abagenzi tuva kwa nkunda abagenzi twikubita aho bita kuratoriye abahazi abazi amajyepfo y'ibutare mu mujyi kuratoriye barahazi twikubita aho bita Muhororo nanone twikubita aho bita Bandagure twinjiye muri zari irubona ijwi rirambwira ngo noneho babwira aba bantu bose bigeze nta muntu n'umwe uri buve muri iyi modoka uretse abantu babiri nateganyije mbwira imana ntiwaretse nkava muri iyi modoka se ijwi rirambwira ati ubwo misiyo yabipfuye aho nguma mwe numva ndakomeye ntariya mwambwiye ngo abarokore twarasaze ati ngaho nimwiyeze noneho buri muntu wese aha niho tugiye kureberanira icyo nzi cyo hano hagiye kuvuka ikintu gikomeye noneho ngiye kubona mbona mu maso yanjye ntangira kubona imisaraba myinshi katika jina na Yesu ntangira gutokesha ahashize akanya imisaraba ndayibura ubwo twari tumaze kwikubita he mu migano y'irubona abahazi neza ubu hari n'ibitaro Centre de Sante y'irubona ni n'ibitaro bikomeye n'ubwo ari Centre de Sante mbo
hanyuma tuhageze twuburutse gucyapa ahantu bitanyagatovu byabimaze kuba masaa 12 n'igice bishira saa moya Jaguar yari igiye Burundi imbere yacu hari byarukururana bitatu imodoka zose zaradupashije bageze muri iryo korosi natwe ajya kudepasha adepashije Jaguar yari igiye Burundi niyo yatugonze nge nagiye kuma numva ngo po hanyuma nibwo bwa mbere amatwi yacu zinjerere wende by'icyenda na kane ndumva nari umwana nabwo nari mbizi neza ariko amatwi yacu ziki injerere imodoka yaradukubise numva ndi mubirere ndimwe ndazunga kumbe sinamenya ko imodoka irimo igenda yibirandura yibirandura wa mudamu we yarabi wa mudamu twibuka ko nakubwe ko ihuye twahakuye umuntu umwe yari umudamu uhetse umwana kumbe we yari yabibonye kuko yari yicaye imbere cyane we yari yabibonye ahita afata umwana yari akikiye ikirahuri cyari gikinguye arajugunyajugunya hano mu mbibe na n'ubu tugiye nahakoreka hano byabereye ahantu umwana yamujugunye Jaguar yibikoze Jaguar niyo yari tugonze icyo gihe 2013 mbo nibwo numvishe umuntu agacika umutwe buryo numva abantu bakora impanuka ngo bapfiriye mu modoka ziriya ntebe tugenda twicayeho nizo zica abantu umuntu yikubitaga mu ntebe ni ukumva izo singo naripfuye agahanga karimo kavuga nagiye kubona mbona imodoka yuzuye amaraso wa ngo nta n'umwe warokotse muretse wowe n'uwo mwana nge dore igikomere ndagifite ngiki nakomeretseho iki gikomere cyari kinini nenze ko akaboko bazagaca bahamagaza mbirasi iraza imaze kuza baturamwe imirambo abandi bawugiye bagwa kwa muganga ariko jyewe nageze bankuyemo abapolisi ndi muzima harimo n'umukecuru ari kumwe n'umukobwa ngo bagiye kugura inka mu mutara yapfuye apfumba si igikapu gutya umuhungu yaraje ngo yari afite amapeta yo ngasi njya nyemenya araza akata bakata imishumi bareba igikapu ngo babona kimwe amafaranga nge naguye muri koma maze kuva mu modoka ngeze kuri kaburimbo mbonye imirambo irambikanze nibwo nahise nikubita hasi kagira inkuru rero mu kwikubita hasi njyewe ubwo bateroga bajyana kwa muganga ibyo sinigeze mbyumva ahubwo nahise mbona haje umuntu w'umugabo muremure w'inzobe ampereza ikiganza cye mbona ndi kuzamuka mu masikariye meza amasikariye asa neza ahantu ndi kugenda ari ahantu h'imyeru nta kintu nta mwanda nta byatsi nta kintu nta shingi nta rugero ahantu h'amahumbezi haryoshye so ndangije ngiye kubona mbona dushyikiye nk'ahantu nakwita nka sare cyangwa se yako ni sare mbona abantu bamwe bari kunama bunamuka abandi bunama bunamuka ndabaza ntere kuba ari abantu bavuze iki numva ijwi uwo mugabo noneho ntabwo nari nkivugana n'ijwi navugana n'uwo mugabo wamfashe anzamura arambwira ati bariya bashinjwe ati nubona bunama bunamuka baba barimwo muri iyi si isi mwabagamo abantu baba barimwo basenga basaba imbaraga n'umwuka wera baba ari benshi umwe mwumva musenga ati mana dupfashe uduha umwuka wera burya hari abamarayika bashinzwe kunama bunamuka babahereza iki babahereza umwuka wera noneho ngera mu yindi paritoma nakita nka paritoma naho nsanga abandi bantu bifashe batya aho nasanze bifashe batya naje ntese bari abantu bamaze iki ati bariya barimwo kumva ibyifuzo barimwo ku isi barimwo basaba numva ndikanze sikwano naje ari hanyaho nibwo naje kugenda hanyuma bajya kunyereka icyumba cyicara icyumba kirimo abantu umuntu wapfuye afite urabona nk'umuntu nk'uruhinja rupfuye burya rwo roho yarwo ihita izamuka n'umuntu upfuye akijijwe bya nyabyo apana babandi bishushanyo nawe roho yihita ijya hehe ihita izamuka bivuze ngo wageze mu cyumba cyaho roho z'abantu bapfuye bakijwe neza n'abantu babana aho ziba ziri abasirimba abasenga abagira gute aho bose nabonye kuko nabonye nka pasiteri Aroni mbona pasiteri Gasana abo ni abapfuye na pasiteri nagiye nari nzi bagiye bapfa umwe ni wo mu baporo undi ni wo muri ADPR mbonamwe abavuga butumwa bagera muri batatu muravugana mbo ntabwo nabashije kuvugana nabo ariko narabonye aramwa ngo bariyaho bari nawe hariya niho uzaza gutegerereza
ariko igihe cyo kwategereza we nabwo kiragira gute kiragira uti none nazanywe kumara iki naha ne naje ngwe kumara iki bamwe ko mbazi nagiye mbona mwa abantu babaririmbyi narinzi bamwe na bamwe retse ko mbavuza amazina harimo abantu bahita biryo kuntu iki gihe tubyihorere bo hanyuma mburamwe mu pastor umwe rero uramubura ndamubura mburamwo n'umukobwa umwe kanenzi ko yapfuye mubuze warababajije se buretse se mubuze ndarekarama pasteri runaka ko ntamubona barangije n'uyu mukobwa runaka n'uyu mukobwa runaka ko ntamubona kandi ari muri ba bakobwa navuze haruguru noneho arambira ati abona nibushaka ati okay giye kubona mbona afasha akantu kameze nka telekomande y'imodoka arakanda gutya icyo nitaga nk'urukuta gihinduka nka esanseri nagiye kubona mbona twisanze hehe nisanga ikuzimu nisanga ikuzimu nisanze ikuzimu arambwa gudure abantu bose bakora satani ngaho bajya yego nitegereje narumiwe pastor namusanzeyo mbonamwe na wa mukobwa wari umuhanuzi bonamwe n'umugabo twitaga goni gakire yarapfuye baramutaka ngo yagiriye neza abantu naho kumbe ngo yari afite byinshi nawe yariganyije namusanze kuzimu nasanze abantu narinzi babarokore benshi nabasanze abaporo abagaturika abadiva abayisilamu bose nagize gute nabasanze kuzimu aho ni naho twatangiye ikiganza bivuga ko warwanye n'urupfu yes ntabwo narwanye narwo ahubwo nararuteruye wowe wateruye urupfu yes ibyo ndabigeraho ndabikubwira ukuntu byaje kugenda ndikumva ibyo bintu ndikumva umugani wawe twanabivuga isaha igashira amasaha abiri agashira n'andakaza wanyemereye nimba ari ibintu nimba bitakugoye ukanyemerera tukazategura ikindi kiganiro kindi kivuga uburyo noneho ukimara kugera ikuzimu ukabona abo bantu bagakutembereza kuko adatekereza banagutembereje ikuzimu ukareba ibyumba byawe n'ibihakorerwa byawe yes tukazabisubukuriraho ubutaha unatubwira uburyo urwo rupfu waruteruye ntacyo bintwaye nta problem ko ari bwo tutaba duhangitse abantu kuko ubu ngubu waba ugiye kuvunaguraho vunaguraho ko bigenze gutyo byaba ari ibintu n'ibirebire nawe ibi ni birebire tukazaheraho n'abareba ikiganiro bakazatanga komantere y'ibyo bifuza mu kiganiro cy'ubutaha kuko ndatekereza nabo ni abantu kandi bageze gute bumvishije ubona tugira abantu b'abanyabwenge kuri bigatoni tuvi babadukurikiye kandi bashaka kumva buri kimwe n'ikindi uko cyagiye kigenda n'uko ikindi cyagiye gikurikira ahubwo ukanyemerera nimba ari ikindi kintu wumva wavuga cyane cyane ko twatangiye utwereka uburyo watangiye uri umurozi ukora wica abantu ugira gute n'uburyo waje gukizwa ukagira n'inama utanga dusoze inama ya mbere rero inama ya mbere nabwira ko nagira inama nk'abantu bajya guterekera bakanaraguza ntabwo guterekera bizigera biba hejuru n'iri rimwe ntibizashoboka yego no kuraguza ntibizigera biba hejuru n'iri rimwe ntibizajya bishoboka cyakoza bazagera kuri byinshi bibi byo bita byiza ni bibi kuri bo yego icyo ni kimwe ikindi nababwira ko twebwe turiho nko kubasengera twiteguye gusengera abantu bose bifuza yego bifuza gusengerwa bagakira karande bagakira imyuka mibi abo bose turabiteguriye kuza ngo tubasengere bavibuze mu bagibuntu yego ikindi navuga mu buzima busanzwe nk'ubushize waje hano doko nk'ubushize uwe duherukana ndi mu yindi itangazamakuru ariko uyu munsi wa none usanze ndi kwiga kudoda yego uyu munsi usanze ndi kwiga kudoda yego birumvikana ubwo nabwo ni ubundi buhamya ni ubundi buhamya ni ibintu byawe ni ibintu birebire cyane akazaho n'ubuhanzi ibyo nabyo ni ubundi buhamya ni ubundi buhamya ariko mu kiganiro cy'ubutaha ndarikiye abantu kuzamenya uyu munsi Felicien ndi muntu ki ibyo byose uyu munsi Felicien ninjiye muri muzika biturutse kuki ninjiye mu butayere biturutse kuki cyane ko no mu kiganiro cya kabiri cyo nzaba ndi kumwe n'umutumirwa umwe muri bo nimara gutanga ubuhamya nzaba ndi kumwe n'umuntu nawe washyize muri muzika nawe nzamuhamagara azaba ahari
yego natubwire uburyo urwo rupfu waruteruye yes ibintu byose na bya bindi by'i Burundi ibintu byose byo tu byose tuzabizamura aho tutaye tuzagerageza gusa sinzi waba yifuza kumpamagara ku giti cyanjye cyangwa se kubahamagara aho mwemera byikorera ntacyo turaza gushyira nimero yawe kuri hasi hasi ku kiganza cyangwa se nawe ukabona yitambutse nta kibazo nimero yanjye rero ni 078 98 639 558 ongera usubiremo 078 98 639 558 izo nize nimero zanjye ku bakoresha Airtel biranakorana byose byabaye bimwe yego Airtel yo ni 07 72 32 633 633 yene nimero yanjye ya Airtel yego ndi umukristo muri ADPR rero na n'ubu ndacyababarizwe batsinda yego karibu nikaze kubasengera turahare kandi nicyo tubereyeho okay abari badukurikiye twagira ngo tubabwire ko ni Felicite twaganiraga tunga imana mwumvishuzi magiye acamo nibyo agiye anyuramo ibyo byose nibyo atabashije kuvuga yagombaga kuvuga tuzagaruka tuzagasangiza ariko namwe mujye muri commentaire mwandike mumubaze ibyo yifuza byo mwifuza ko mwamenya mutamenye neza ku mpamvu z'ikiganiro kirekire hanyuma ubutaha tuzagaruke tumubaza ibyo bibazo mwashaka kugira ngo mumenye aho muri hose rero turabasaba ngo mukomeze mukurikiranye Big Town TV ni yanyu ni yacu twese murakoze cyane nakagaruka asante asante.